Tusengera mu kiliziya, tugakorera kiliziya, kuko turi umuryango umwe, turabana ba kiliziya. Dusangira umubiri umwe n'amaraso bya ntama, duhurira ku meza amwe na Kristo mu Karisitiya. Abakarisimatike n'abemera kuyoborwa na Roho Mutagatifu bagakorera Kiliziya. Intego yacu ni ugusenga, gusangira ku bintuza amahoro n'urukundo rwa Yesu Kristo. Turi intumwa za Kiliziya ntagatifu gatolika yabo zikomoka ku ntumwa zatumwe na Yesu Kristo. Yesu yaratubwiye ati nimumbemo nanjye mbabemo, twamwemereye umwe nawe watugira umuryango. Yesu yaratubwiye ati nimunsaba nanjye nzabaha, nimuze natwe tumusabe urukundo n'amahoro. Twahawe ingabire nyinshi, tubatizwa tunakomezwa, abakristu zidufashe yubakire Kiliziya. Twese twese turatumiwe, muze twinjire ku buntu mu makoraniro y'abakarisimatike. Yesu ni we.